mbona ko utangiye gushimisha ubyukuri twashyizweho n'abavuzi gakondo turatorwa twemezwa na Minisiteri y'ubuzima yatumenyekanisha mu nzego zitandukanye kugira ngo tubashe koroherezwa cyangwa se koroherwa n'ibikorwa nyirizina turimo gukora uyu munsi wa none ubuvuzi gakondo bugeze ndabona hari aho buri kujya mu minsi mike dushyizweho cyangwa se dutowe ndabona hari aho bugiye bufite icyerekezo gusa dufite abantu benshi bakomeza kutuvangira nubwiri ibarura rikiri imbanyije twahereye mu karere ka Nyarugenge umujyi wa Kigali muri rusange tuvayo tujya mu ntara y'Iburasirazuba tuva Iburasirazuba tujya Amajyaruguru nk'ahantu hihishe twasanze abantu bari mu gihirahiro bicaye gusa bari mu matsinda bari bagiye mu matsinda nk'abiri mu by'ukuri uburyo babajijwe bagaragaza icyo bakoraga ari uwatumiwe ntagaragaza icyamuzanye ari uwabatumije nawe ati njyewe ntabwo ari njye ati ndumva mwabibaza kaminuza y'u Rwanda biratubangamira cyane niba ushobora guhagurutsa umuturage avuye Nyamasheke avuye Rusizi yahagera ya mafaranga yijejwe ntayabone ikindi bituma yica umwuga kubera ko ashaka indonye nyinshi arashaka indonye arashaka amafaranga ari nabaje kubera amafaranga bumvise bahamagara babaha amafaranga bagiye gukorerwaho ubushakashatsi ariko nkibaze se ubushakashatsi bwa butazwi n'umuyobozi ukuriye ku rwego rw'igihugu butazwi na Minisiteri y'ubuzima idukuriye mu nshingano zayo ubwo bushakashatsi kumva ko n'ahantu gushingiye namwe wenda njye n'abacumi nshanze hari amajwi ntigeze kubasha gufata menye umubare wabo nyirizina database y'abavuzi gakondo ku rwego rw'igihugu bangana iki ese baherereye mu midugudu mu tugari mu mirenge mu turere ku rwego rw'igihugu naba niyo mibare twifuza nyirizina tukaba tugeze mu karere ka Karongi ejo ni mu karere ka Karongi itariki 11 z'ukwa karindwi ibarura rero rirangiye ku rwego rw'igihugu twatangiye ku itariki 11 z'ukwa gatanu tumaze kubarura abavuzi gakondo bagera muri 780 abandi baragenda bakomeza kugumaho mu miheno mu rwihisho bashaka kugira ngo batagaragaze impano yabo ariko mu rwego rwo kugira ngo kakaje kandi n'akavuga gakomeze kabeho bavure bitazwi bakomeze bace indizo ndasago babyaze bitemewe bace ibyo birimi bakura ibyinyo ku by'ukuri bakomeze bateza akavuyo ariko ntabwo tuzabemerera ntabwo tuzaryama turi maso turakorana n'inzego z'umutekano turakorana n'inzego z'ubuzima mu turere inzego z'ubuzima mu mirenge turakorana n'inzego z'ibanze n'ubuyobozi bwite bwa leta kandi ntabwo ubu turi kure turafatanyije mu rwego rwo gushyira ubuvuzi gakondo ku murongo uyu munsi ni icyo gikorwa cyari cyabaye cyo gufata abavuzi uyu munsi hari igikorwa cyo gufata abavuzi gakondo dufite komite yacyuye igihe yari iyobowe n'uwitwa Gafaranga Daniel ndetse na Vice Perezida Dieudonne n'uwo bita Kalisa Emmanuel abo rero batwaze Mbazimana Dieudonne na Perezida wahoze ayoboye ihuriro Gafaranga Daniel kuri komite yacyuye igihe nibo bari bateguye gahunda y'amahugurwa cyangwa se ngo ubushakashatsi ariko bamaze gufatwa bagaragaza ko bahamagawe n'umugabo bita Kanuma wo muri Kaminuza y'u Rwanda uwo Kanuma ntabwo tumuzi nta retire twigeze tubona ndetse no muri Minisiteri y'ubuzima nta retire ye bigeze babona ubwo rero tukibaza ese ubushakashatsi bwo muri Kaminuza y'u Rwanda n'abandi bafatanyabikorwa ni gute bahamagara abavuzi gakondo bakava impande n'impande batatumenyesheje ubushize hari uwo bita Kanamugire n'undi muyobozi wo mu karere ka Rutsiro nawe yari yaje aza gufatirwa hari kuri François d'Assise ariko baza gushyikirizwa inzego z'umutekano bagaragaza ko bahamagawe na Kanuma ariko Kanuma ahamagawe aza kubura uyu munsi rero twifashishije inzego z'umutekano za Kicukiro barabafata basanze ari abantu 47 abavuzi gakondo 47 bahamagawe n'uwitwa Kanuma bahamagarwa n'uwitwa Gafaranga Daniel wacyuye igihe ndetse n'uwo bita Dieudonne twa Mbazimana na Emmanuel Kalisa mu bayobozi bari bariho kuri komite ya mbere mu by'ukuri abo bayobozi bakomeje kutuvangira twabashije kubibwira inzego z'umutekano polisi yagira bafata basanga kuri Kaminuza y'u Rwanda aho yahoze kuri Traco hariya Kicukiro barabafata barabazana barabafunga ariko babanza kubabaza ibibagenza ese batumiwe nande mu by'ukuri abari batumiwe baguye mu kantu ariko byantangaje nsanzemo nabo uturere twahaye isuzuma bikorwa bagomba gushyira ku murongo ubuvuzi gakondo bukagira icyerekezo bukava ahihishe bakaza habona
ntangazwa no kubona wa Ngororero nsanze buhora arimo Samuel wa Gicumbi arahari kandi rwose ejo muri dushyiraho gahunda n'ibikorwa na komite bari bahari dusanga harimo obita munyawera wa Rurindo dusanga hari Musa wa Bugesera dusanga bagiye bahamagara n'abandi bantu n'abakecuru abo ugasanga bari mu gihirahiro wabaze mwaje gukora iki ntabwo tubizi bababwiye se ko muje gukora iki twaje mu bushakashatsi barabaha iki se biragenda bitati batwemereye 150 ayi nabo twibaza uburyo umuntu ashobora kwizeza abantu 150 ese biravahe ni kaminuza bitanga se ese umuturage ukomeza kubeshyeshwa amafaranga w'umuvuzi gakondo icyerekezo cye ni ikihe niyo mpamvu tubona ko nabyo bikuru akajagari ariko twabandikiye amaretre bafatanye bikuru bacu tubabwira ko ibyihishe inyuma y'ibyo bintu ko tubatemerewe kongera kwinjira mu bavuzi gakondo batatwandikiye letre kandi batabashe kumenyesha ministeri y'ubuzima kugira ngo ibahe uburenganzira iduhamagare abo 47 bafungiye twabajyanye Kicukiro DPC wa Kicukiro arabakira barababaza bashatse wari bu arabura mu karere ka Kicukiro bahamara nk'amasaha 3 polisi ku rwego rw'akarere ka Kicukiro ati jyewe ntacyo nabakorera kubera ko bagomba gukurikirana n'inzego za RIB mu byukuri bwo nanjye nabwiye mu gihirahiro ngiye kubona mbona bararishwe baratashye bigamba cyane ubona ko bafite confidence ko basabese nk'abatarahagaritswe mu mirimo bakora ubwo nta kindi ubona ari iki kibyihishe inyuma ubona ko ari iki kibyihishe inyuma niba umuntu ashobora kubwira batizana abantu we turaje tubwishyura umuntu 50 ubwo we abagomba kubona hejuru ya 50 gusa ikintu nabwira inzego za leta ndetse na ministeri y'ubuzima yo turakora ntituba hafi turayimenyesha buri byose kuko nayo ibasha kudutegura imigabo n'imigambi myiza kugira ngo ubuvuzi gakondo bujye ku murongo bubashe kunozwa ubashe kugendera ku murongo ngenderwaho n'amabwiriza ministeri y'ubuzima yifuza ko ubuvuzi gakondo yahindura imyumvire yahashize kugira ngo amenyekanishe ubuvuzi bwe ikigo cyafite akidufashe tujijuke tujye ahabona dushyikira imiti yacu ku isoko ry'amahanga ariko mu gihugu hose nk'ubu mu karere ka Nyabihu kwa Twambazimana Dieudonne hibaruye abavuzi gakondo 6 tukibaza abavuzi gakondo 6 nibo bari mu karere ka Nyabihu ariko amakuru twahawe nuko harimo abavuzi gakondo bagera muri 200 tukavuga tuti abo 6 nibo tuzagaragariza inzego z'akarere ukuri ubuzima mu karere ndetse no kuri minisante noneho babandi bandi batagaragara nk'abavuzi gakondo bafatirwa ibyemezo n'inzego zibishinzwe natwe kandi bari mu nshingano zacu nk'urugaga rw'abavuzi gakondo rw'abantu umukwa bo gufata abavuzi gakondo batemewe mu by'ukuri hariho amakuru yakomeje gusirikira umusibe ejo bavuga ko Gafaranga na Kalisa na Dieudonne komite ya cyugiye iri guhamagara abantu babwira ko hari abashakashatsi baje kubakoreraho ubushakashatsi mu miti bakoresha bagomba kubaha 150 kutanze izo mpano ye ariko nge nkumva ko n'impano yawe kupfa kugenda ukayitanga ko wiboneye nabyo waba utihesheje agaciro ba mbere yuko impano yawe ikoraho ubushakashatsi ni babanze bace kubagukuriye bamenye uwo baguhaye wari turi mu kubarora ntituramenya abavuzi gakondo nyirizi n'abari bo kuko nta mubare nyirizi rugaragara nta utuzi kuki we wa profitira mu kubarura ugahamagara komite ya cyuye igihe kandi ko nzi ko kumugaragara ko bafatanya bikorwa bacu bose banirida barabimenyeshejwe abo turumva bakoze ayo makosa kuki mwe byo batabahamagara mubona harimo iki kibazo ikibazo kirimo nuko hakomeje kugira ngo bagaragaze kugumura abaturage kugumura abavuzi gakondo ese ndabantu bari muri komite bashyashya ni komite kwasa oya ntabari barimo hari harimo komite ya cyuye igihe hari harimo abo bayobora bakoresha mu turere kubera ko tutigeze duhindura abayoboye uturere harimo uturere tugera muri 7 bakomeje gukururana bakomeje gukomunikana mu rwego rwo kugira ngo bakomeze bangize uyu mwuga w'ubuvuzi gakondo bateze akajagari n'akavuyo muri rusange iki gikorwa ntago ari ubwa mbere kibaye hari n'ubundi bushize bigize kuza n'ubundi batumiza inama nk'iyo ngiyo polisi yiburizamo mura ubundi ni iyihe mpamvu mubona badashobora kubaza bariya bagafaranga bayoboraga cyangwa banabahagarika mu bikorwa bakoraga amakuru dufite nuko batani baruje impamvu mu turere bakoreramo ari Gafaranga Daniel mu karere ka Gasabo ntibaruje ntitwamubonye Kalisa Dieudonne Nyabihu ntitwamubonye Kalisa Emmanuel muri Musanze ntitwamubonye uwo bita Dieudonne Twambazimana ntibaruje Nyabihu ntibaruje abantu 6 mu by'ukuri no mu tundi turere ubona hakomeza kugenda haba mutwe tujagare ariko abakuriye ubuzima mu turere bagenda baduha amakuru meza kandi baturi hafi batwizeza ko ubuvuzi gakondo bagiye kubushyira ku murongo hari abakoresha imbaraga zitagaragara ibyo bitama hari abakoresha amahembe hari abakoresha ibitega hari abakoresha Nyabingi
abakoresha barangi abo bose turi kugenda tugira ngo tugende tubafatire tugende dushaka uburyo tubafatira ingamba tubaganirize tubabwire ko ubuvuzi gakondo bushingiye dukore ubukangurambaga ubuvuzi gakondo bushingiye ku bimera ibikomoka ku nyamaswa ubutaka ndetse n'amazi ubwo rero abandi bakoresha izindi mbaraga ntabwo tubemera ntabwo tubemera ubusanga rero harimo nko mu karere ka Rutsiro twasanze harimo abantu bakoresha ibintu biti bitamo noneho akavuga ko akoresha iyo myuka agateranya umugore n'umugabo akamwumvisha uburyo wamuroza ari umuturanyi uburyo hari naho ukuri buzima waho rwose yatubwiye ati baherutse kwica umuryango w'umuntu baramutemagura ati ni ikibazo gikomeye mu buvuzi gakondo rero bavuzi gakondo bari hirya no hino wenda batwumva n'abazadukurikira nifuza ko bahindura imyumvire nifuza ko bagendera ku mabwiriza ya ministeri ndetse n'amabwiriza y'urugaga bavuzi gakondo mu Rwanda agaragaza ibibuzwa kudaci birimi kudakura ibyinyo kudacinda sago kutabyaza kudakoresha iyo myuka itagaragara spirituel ndetse no kuteskoroka hari n'abeskoroka kitwa kare umuvuzi gakondo kandi atari we ubwo rero kubarura tubona ko bigiye kudufasha kumenya abo dufite abari bo turashaka kubwubaka buhereye ku mudugudu ku kagari ku karere ndetse no ku ntara no ku rwego rw'igihugu muri rusange maze kubarura bangahe mu cyeko maze kubarura muri 880 mu ntara ubundi batubwira ko turi 17 abandi bati 12 ariko bishoboka kuba barimo bafatagamo nabo bandi banze kwibaruza nyine wenda ni nabo besko kuba bari bafashwe barekuwe ntagira icyo bazwa mwe byambabaje cyane kuba bafashwe bakarekurwa byambabaje kandi bari gukora izo nama tuba tutamenyeshejwe uvuga ngo umuntu wari ibungo umukozi wari bo wa hariya kicukiro twasanze umwana w'umuhungu atubwira ko mugenzi wagiye kurya byambabaje cyane kuba badakurikiranye nka biriya bintu kandi tuba twabashije kubikurikirana tukabaha amakuru nyayo bakabasanga aho hantu mu rwihisho bagafatwa bakarekurwa rwose DPCR yadufashije cyane rwose akoresha uburyo bwose bushoboka ariko nifuza ko ibyo bikorwa bajye badufasha babikurikirane kuko ni inyungu z'abavuzi gakondo nk'urugaga n'inyungu z'igihugu muri rusange kuko n'ubuzima bw'abantu bakoraho ntabwo ari ubw'umuntu personnel Murakoze cyane. Murakoze.